byo ngibyo uvuze ngo hari aba bana barahereye gukundana muri segonderi ibyo byo ndabyumva ikintu ngende ndi guhakana niki ni ukuvuga yuko wa muntu utarigeze yaba umuhungu cyangwa umukobwa utarigeze ukundana muri high school sibyo ni ukuvuga ngo hari ibintu byinshi unyuramo uri muri segonderi gukundana kujya gutegufa aba ntihagire umuntu wakana yingiza afunga inguni except me sibyo urumva abantu basure badusuye abantu twiganye reka mbandane abantu bitamo murebera mujye kuri filime ya kino ngaho rero uzunyumvire n'abayobozi none we umva ukuntu yarananiye yajyaga kundana n'abayobozi ibaza umuyobozi agakucrashing ubwo urumva kandi ni filime ni ibintu bakina ubwo urumva mu buzima busanzwe harashyaga ariko reka nkubwire ariko by'umwihariko abantu bafite filime no kuri kw'Imana bashaka gukosha casting ndahari sibyo abanyempano bashyashya na bintu byo kuva bane tugaruke ku kintu sibyo nanjye gusoza ikiganiro ko nakivuzeho pe hari ahantu uvuga ati sibyo pe ndanabumva nk'umuntu ufite filime ukamubwira ngo from nowhere ukavuga ngo ngiye ngo nzi gukina filime n'ibiki mutware yego ntimwatega amatwi abantu bose sibyo ariko amahirwe byibuze niba uwo mutima wabo ukurimo tanga amahirwe moto bibaba ni muto beshi uwo muntu azabigukorera inshuro ebyiri nakubwira ngo mwikundanire wange muvugisha ukuri ufite imodoka igukura iwanyu amafaranga aza kurimo mutayasabye wicura ukabona message iyo niyo mpamvu naje rero bahungu mukure amaboko mu mufuka mukore nuko abo mama bari kubashuka bakoreye amafaranga yabo bakoreye amafaranga yabo ariko bajya byo gusaza byo tureka tubigaruke mu muco wa Kinyarwanda hari umugani uvuga ngo akungu gashaje niko karyoshya imboga sibyo ariko nago baguha rero udashoboye urumva nago waba uri umupadiri ku ishuri wisomera za misa ngo bakubwire ngo kina uteretana ariko umukinnyi mwiza ngiye nkeka ko arusha gukina role zose ariko role zose yego nshobora kuba ndi pasiteri ariko buriya mva nkubwire hari abantu wabwira ko actinga role wenda tuvuge yo guteretana yo kugira gute ari umupasiteri akagukati ugiye gutereta uri pasiteri urimo urasomana n'umukobwa ariko ngiye nkeka ko ari inyigisho kuri biseriye reka ngo buriya role bazitanga banagendeye ku bantu reka ni ukuvuga ngo iyo hamaze kuba casting bakabona ko washobora kwactinga role zose gusa ari ubudominamo ariko ntabwo ari cyo bagenderaho sibyo ni ukuvuga ngo niba uri umwacteur mwiza niyo waba uri pasiteri ushaka gukina uri indaya sorry uri kumva ushaka gukina uri indaya ushaka gukina uri ikiraro sibyo ni ukuvuga ngo ngiye biriya nakinnye yes tubaye ikaze kuri Wisdom TV Rwanda iyi ni yacu ino yanyu murabizi ntabwo ari iyacu ni iyanyu mwese muri rusange kuko hari n'igihe mureba video zacu kuturusha ndabeshyara baratwenjoyinga kuturusha kandi muzaba mutugurira ahubwo kuko ibyishimo bituruka kuri icana ni abakunzi bacu babyenjoyinga kuturusha urumva rero bagomba kuzaba badutamo aba diaspora muturebera ibiganiro byacu cyane kandi nacyo tubikorera biba byiza ahubwo bazaba babiraraho babireba bakabyirirwaho babireba nonse kurica no ko aba abakobwa beza n'abahungu beza havuyemo ngewe ikibazo ni ikibazo asanga ari kurura abakiriya yego mana yanjye n'ubwa mbere mumbonyera baze kwandika abantu bifuza kari inyuma ya kamera kari inyuma ya kamera se buriya abantu bifuza kazagaruka kuri Wisdom bamuhe like cyangwa banabyandika zagaruka umva abakobwa beza ariko bari bandika comment nyinshi yego mara yaje n'abashaka kanimero abakobwa we ariko sinabakobwa sigaye bazisaba ikibazo kuri nimero ya MTN yamaye sante sibari imibare 10 yakuye hitatu sigara nyirinde wari gutangira ugahera kuri 0 ugashiraho ugenda uri amazina baruye ukagenda ufomboza bonyera abakobwa bafitemo umurava n'urubumva bagira ubushake bwinshi ariko ntabwo ari n'abakobwa gusa n'abahungu none se uziko ngende ntungurwa uziko ngendewe nko mu comment y'abandi bantu mu biganiro ugasanga umuntu yitere comment ngo wamaye akanimero ke menya ngiki umva no kuvuga ngo mu Rwanda uzarebe nandi ma YouTube ese harya ubundi uziko mu Rwanda ama YouTube channel
navuga ko ari nk'ihuriro ry'abantu ko hari n'abantu baba inshuti biturutse ku ma YouTube channel ndabeshya hari n'abantu bakoze ubukwe bahujwe na YouTube ahubwo umuhungu ufite iyereko hano abakobwa bari single ese ntago muri single mugire gutya turebe gutya single ni iriya link niyo yerekana umuntu utari single se nari siko ariyo uzabakobwa muri Kigali basigaye bazambara ahubwo navumbuye akantu umuhungu asigaye kwambika ngo impeta wajya gusohoka ukayikuramo uzi ko utari kumwe nawe ahubwo si gusohoka utari kumwe nawe gute nanjye se abakobwa mutubwire sibyo aho kantu mvuze ni ikibazo cyo kameze nka kakandi tugiye kuvuga umukanye ahubwo mukavuga none ahangana narabyibagirwa gose nakanye ako muraye mutangambaniye ako kavuga ugashire muri sanse y'umukobwa none wuzuze none twagiye guys ni ibintu byo kuzuza ni ibintu byo kuzuza ariko biri simple cyane okay nari none tunabishira mu buryo bwa nyabyo biri natwe twuzuza reka nta kibazo n'abakunzi bacu agiye kuzuza ariko nawe wuzuza niba abakunzi bacu se ko waza ubwenge yego bareba kure noneho ukuntu ako kantu kameze umukobwa mureke niba nyine wenda tuvuge wenda ni mu bintu tubivuge nko mu bintu by'abantu bakundana by'abakunzi ubwo no kubyishyiraho yego nyine wowe umukobwa mureke niba urahita uvuga impamvu yatuma umureka wenda urugero mvuge ni umukene ubwo nawe uzuza ibyo umukobwa rero kuri wowe mureke niba gende wuzuzaho utuntu niba kuri wowe ubwo wamureka ameze ate njyewe namureka ndamutse mvumbuye ko atankunda njyenyine niba atagukunda niba gutendeka nikoma genda uvuga n'utundi tuntu nyine umukobwa mureke niba agutendeka niba no gukomeza uvuze rimwe mureke niba agutendeka saka mbere navuze icya kabiri akunda amafaranga kukurusha kuruta ukagukunda okay niba atagiye yifuza kugendana nawe ahantu hose atari proud yawe ubwo nicyo bishatse kumenyinga ubwo ndavuga ibintu bingahe bitanu byibuze hasigaye bingahe bibiri mureke niba nagiye kuvuga nimba yaranze kugwa avance ariko ntago mbivuze message yatambuye bikora iriho okay reka ariko ntago ari cyo navuze bise nisubiraho nta kibazo babyumvise mureke niba yifuza ko enjoyinga gusa kuruta kuzani mureke niba yifuza kwenjoyinga byonyine nta ntego yo gushakana afite ariko biterwa na age murimo ni imyaka kuko hari imyaka tuvugenda gwera 10 njyewe reka njye ibyo numite nk'opoza ngo niba ngo bitewe n'imyaka murimo uziko ntekereza nese uba wagiye gufata umwanzuro wo gukundana udakuze reka ngubwire hano ndabizi neza ko hari abantu badukurikira bakiga muri secondaire sibyo hari nabasoje planning kubaka se yegora uzajya basoza usoza 6 nta bintu bya danje ufite umuntu wawe mwapanganye gahunda ikibi nuguhubuka kuvuga ngo urasoje uhuye n'umuntu muse mugenda kubaka ntago bisaba ubukuru dashi bisaba mu mutwe ariko urumve ko abakobwa bafite experience amuri scolaire ewan barayikoze cyane ngiye impamvu ngiye nyiga secondaire ntago shibintu byo gutereta wapi pe Imana izakurinde retour rero ariko ndacyari muto urumva nasoje nyiri mutoya urumva yamyaka yo kuyijyamo ubungubu ntago yari yaza ndacyari mutoya ntizagere rero kuko ubu bya kubera iki nzaza nje yego aburi kurindimuka ariko nge nkeka yuko nyina muri scolaire hari ibintu ni nko getting experience oya nge niko mbifata amuri scolaire abantu hari abantu bakiri muri stage sibyo nyine ariko udasha uburyo ari kubivugamo ni nko kuvuga ngo byakabaye ari nka stage urimo muri high school no wasoza akaba ari gukundana wenda ukaba ari gutangira ukuntu mfata yego ukuntu mfata urukundo rwa
high school mbifata nkaho uba uri kugetinga experience y'ukuntu uzabigenza kuko hari abakobwa benshi sibyo iyo utaciye muri ubwo buzima sibyo hari abakobwa benshi usanga bibagoye cyane mu ngo zabo kubera ko batigeze baca muri ibyo bintu bitekerezeho kukatubwiraho uri kumva tubwira ati nk'umukobwa utarigeze ndanugera akundanaho ibyo bintu ntabizi ntibyigeze bibaho noneho hararangije abigiyemo twa turi kuvuga kuri uriya mukobwa ageze kwiyahurira ari akamakuza noneho agiyemo agahita agenda direct noneho haba nk'akabazo gato kwako ntagazi ibya bintu byo kwiga mushwana uduki ugasanga niho umwana ageze aho ajya no kwiyahura aho ngewe ntumvikanira n'uyu wari kuvuga ngo ni stage noneho ugetinga experience impamvu atari stage reka nkubwire uziko ari n'abana barakundanye kuva primaire abantu biganye guhera muri primary nyine ibyo bintu ari navuze ngende ko byumva gukundana bigana reka nkubwire ngiye ikintu ushaka gusobanura ibyo ngibyo uvuze ngo aba bana barahereye gukundana muri segonderi ibyo byo ndabyumva ikintu ngende ndi guhakana niki ni ukuvuga yuko wa muntu utarigeze yaba umuhungu cyangwa umukobwa utarigeze ukundana muri high school sibyo ni ukuvuga ngo hari ibintu byinshi unyuramo uri muri segonderi gukundana kujya gutegufa aba ntihagire umuntu wakana yingiza afunga inguni except me sibyo urumva abantu basure badusuye abantu twiganye abantu bitamo murebera mujye kuri filime ya kino ngaho rero uzunyumvire n'abayobozi noneho we umva ukuntu yaranari yajyaga kundana n'abayobozi ibaza umuyobozi agakukrashinga ubwo urumva kandi ni filime ni ibintu bakina ubwo urumva mu buzima busanzwe harashyaga ariko reka nkubwire buriya filime ukuntu iteye sibyo ushaka kwakitinga ubuzima ushaka kwakitinga ubuzima wabayemo cyangwa se ubwo abandi bantu babayemo cyangwa se bari kubamo ushobora kuba narakitingaga ibyo abandi bantu babayemo atari byo ngewe ariko ntago baguha role udashoboye urumva ntago waba uri umupadiri ku ishuri wisomera za misa ngo bakubwire ngo kina uteretana ariko umukinnyi mwiza ngiye nkeka ko ari ushobora gukina role zose ariko role zose yego ushobora kuba ndi pasiteri ariko buriya mva nkubwire hari abantu wabwira kwakitinga role wenda tuvuge yo guteretana yo kugira gute ari umupasiteri akagukati ugiye gutereta uri pasiteri urimo urasomana n'umukobwa ariko ngiye nkeka ko ari inyigisho ni ukuri biri seriye reka ngo buriya role bazitanga banagendeye ku bantu reka ni ukuvuga ngo iyo hamaze kuba casting bakabona ko washobora kwakitinga role zose gusa ari iyo ubudominamo ariko ntabwo ari cyo bagenderaho sibyo ni ukuvuga ngo niba uri umwakiteri mwiza niyo waba uri pasiteri ushobora gukina uri indaya sorry uri kumva ushobora gukina uri indaya ushobora gukina uri ikiraro sibyo ni ukuvuga ngo ngewe biriya nabikinnye nisanishije sharika nkubwire ngeda nago nabyemera ariko uzi high school ariko abantu biganye baze kutubwira ngo abantu twiganye ubundi mwatubwira abantu bize vuga niza amanota yanjye barayaze make bahita banayandika cyane mashya rwose mumbabarire ariko ibyo byose uri bumubona akabona aramuzi mumutubwire oya muhite mubyandika umuntu uri bumubona akabona avuge ko nigeze ntereta muri segonderi reka kuko ngewe urumva bizanangora ninjya gushaka nukuri bisere biragoye kubwira abantu bakuzi nta kuntu byakugora kandi warigeze kubikina ubwo uzajya ukora ibyo wacu siko ngiye umuntu akina script muri high school hari n'abantu batateretanaga nk'uko bivuga ariko icyo twita ba besto abujuje ukumva nta couple afite ariko buri uwo muri weekend hari akantu kushit twavugaga muri etide hari akantu kushit twajyaga kitwaga bonne niyo waba ufite umusheri yaguherekezaga kuri bonne nyine cyari ikibuga abasheri bahuriragamo basezerana ubwo rero wasanga wajyanaga kuri bonne uyu munsi si ujyanye ejo kandi byitwa ngo ni ba besto ugasanga waje kumusura etide igiye kurangira muraganiriye kugira ngo umuherekeze ahubwo uziko mbyumvishe ko buri kigo buragiye gifite utuntu twacu twihariye twebwe aho ngaho kuri bonne twebwe twahitaga kuri chat night chat mukagenda mugacata rahaboro abantu bize kuri lycée do Nyanza barahazi uri kumva aboro wajyaga nimugoroba habaga amakupure mumbaye kuba ndi kumena amabanga yanyu ariko n'ubundi mwarabikoze sha si kumugaragaro urumva baragendaga niba ufite shere wawe sha najyaga mbabona pe
nitaye ngiye kuri dome ngiye kwiryamira abo ngabo ukuntu twari twahitaga ikintu bita abaswima umva ukuntu abantu bajya kuradara nyine kavuga ati utwari buze kuvuga ejo twakoraga nk'abantu badafite abasheri nyine ukifatisha nka gourde ngo ugiye kunywa amazi hari kugira ngo ugiye bonene sheri ukava muri classe na gourde uzamuka ukareba ku jisho kuri akareba ibyo barimo utera akajisho ubundi hari ibintu twari twagitaga kota kajya kubota nyine nyine no kuvuga ngo niba urumva hari abantu muri secondaire nubwo nyine ibintu by'inkundo barimo kenshi cyane bidafite nano bishingiye nyine like amuri scolaire abantu bayibayemo barabizi ngewe na getting experience kubera nyine nababonaga urumva hari ahantu bakundaga kwicara bari gucata nyine bari kuganira gake gake mu gake uzanca nka warakosha wamangari amahirwe ariko kubera wari warayabuze se numva iyo rega bundi gutereta nabisaba no kuburi proud yawe wowe ubwawe urumva kuba nyine wowe ubwawe sibyo uyumvamo nyine ko wabishobora ariko ngesha no kuri nagiraga isoni kandi nkagira amagambo menshi pe ariko kantu gato man twigeze no kukavugaho ku yindi cano uzagenda kuri share uzagenda ukareba ntugatsindwe utaragerageza ngo abavuga ngo try and fail but never fail to try yego rero nawe gute wumva gutabishobora ngo nigiriraga isoni kandi wasanga ko kuvuga ati nta mukobwa ufata iya mbere hari umwana ari warashize ariko nawe ngo numva uri kuvugisha ukuri reka noneho kugira ngo tubyemere sibyo ndahita nemera ko wenda nitinyaga babyandike muri comment murabona koko nari mbikwiriye noneho hari hari igihe uba wireba ukavuga ati kabisa agasura kanjye ntabwo gacuruza hari ibintu tugira bya try me noneho nabo bakurebe hari ukuntu rero umuntu utamuzi ariko ukabona ibintu bishobora kuba bigaragara uyu mjama ashobora kuba ameze ukuntu nka gutya ashobora kuba atendeka nyine bibaga kabisa muze kutubwira niba ukuntu mwamubonye ukuntu physical appearance yiwe mutubwata ariko uyu mujama twabonye ashobora kuba ameze gutya noneho nakize muri comment natwe tuzabandikira ati nibyo ibintu byo kutubwira ngo uritonda tutabibona gudusoni murabona yazigira reka ubwire nani mpamvu yo kwirirwa ubabaza ko namwe murabizi ko nitonda kwisoni niko tutumvika nago kuri kwimana ntabyo Aline yari yarambwiye ngasangambanira imbere y'imbaga sinakugambana ngiye kintu banzo no kuvugisha ukuri nari narayobe ahana azayivugira kumbe harahaga wisdom mbabarire n'ubwa mbere mumbonye ariko shape nditonda uko mushaka kugambanira uyu muntu rero arashaka ko tumuvamo nabibonye kuva kare ngahita nyimyutinga mikoro sinyifite ase wanamunganya ameze gutya akora iki ameze gutya na gutya nibiza kubari ngenzi yandikira nta bintu byo kuvuga ngo ho yamuramube ngenzi yandikira ahubwo mwebwe murashaka kuzagera mukabwira bashuti banyu bakandika ibintu mwifuza wisdom abakunzi bacu rwose nabo baca bavuga ibintu bizi ko wisdom ivugisha ukuri sibyo ariko izuba urumva mumbabare mu byandika ariko abahungu nibandike rwose ko ndabizi bahita bangambanira abakobwa twibwirira ndaje ngiye gusacinga abantu bize lycée de Nyanza ngewe ndabinshuti nabo abantu bize lycée de Nyanza abantu bize kora parudi Collège de Bethel Aparudi ndabizi neza ko rwose mujya mudukurikira ndaza kumubwira bazane kuri n'umuntu utanze avugisha ukuri ukuntu ariko mbona ariko bana n'abandi umuhehese noneho utwo tunari kwivugira se ko numva ari kubibwira ngo murumva nawe kwivuga oya bavugisha ukuri oya nabyo oya namwe nimushyiremo kuri kwinshi pe nkamungambani ahubwo none se ntituvuge kuri side imwe sibyo aba bakobwa niwe nabari byo ni baba barabinteye pe nukuri kwimaraga nago muri shashi nabonye no muri filme ari animatrice waguteretaga disi wasanga bagushuka urumva kagera kuva kera apfaraga kuva cyane ariko nukuvuga ngo shana ukuri kwimana umuntu wagize amahirwe akava muri high school atagiye mu bintu byo guteretana Imana ibo umugisha oya usibye yuko no mu ngo bizamugora we maze uziko ahubwo ngewe niba utaraniteretanye ufite ikibazo ngewe singe ntabwo nigize neretana
ntago nigeze nteretana ngewe ariko nanone ntago twabishyigikira cyane ni byiza ko wisanisha n'ahantu hose ugeze niba urumva ntago byabaga byemewe ariko nanone ni ya experience wavuze experience umva irakonta niba ugifite uri kumubwira iki oya nukuri kw'Imana ngereka amabwiza ukuri nuko nabivuze mu kanseka guteretana muri high school bigira icyo bifasha mu kubaka ingo z'ejo hazaza kubera ko hari ibintu hari uduco tumwe na tumwe cyangwa se utuntu tumwe na tumwe ugenda upfa na boyfriend wawe abantu bazi kumbwira vugisha ukuri ugenda ukabasha kutwihanganira bitewe nuko wagiye utunyuramo mu minsi yashize nubwo ababyeyi benshi sibyo bagenda babuza abana babo ngo ibintu byo guteretana ngo ibintu byo kujya gute ngo ntago ari byiza sibyo ngo ntago ari byo ngo utumye amanota sibyo buyu uramutse ugira 60% muri class andi 40 nasigaye akaba ari ku getting experience mu buzima busanzwe shano kuri Imana byaba ari byiza ariko makeya pe nkubwire nta nubwo ari ukuvuga ngo ni experience yo kubaka urugo byonyine bigwa na experience yo muri ubu buzima yo kubana n'abantu kuko hari nk'igihe nk'abantu twagiye dukundana muri segonderi atari bo mwaje gukomezanya n'iki ariko nk'utudefomonagaho cyangwa utuntu mutumvikanagaho kavuga ati ibi ni bya fake ni abantu bose nyine ariko hakaba niba utarabinyuzemo umuntu yagukorera ikintu kumva nyine biri too much kumva ariko man kuki ameze gutya kandi ari ibintu bisanzwe gitangira kubibona ni ahandi nizo turoma zizwa niyahura ngo yanyanze ngo ko nibwo bwa mbere ugiye gukundana cyangwa ugiye kujya muri ibyo bintu utazi ariko reka mbabwira none abantu bafite umutima ukomeye bavuye muri segonderi mumbabaye ko ngiye kuvuga kino kintu uri kumva umuntu wavuye high school akiri isugi Imana imuha umugisha bariyo benshi ni benshi ngenda high school man ngewe hari ibintu ababijyagamo ni bake uzi ko ngewe hari na story nge numva ubu ngubu mwibaza ukuntu cyetse wenda nk'abasohokaga hanze y'ikigo naho mu kigo uzi uburinzi buba buhari ariko ibyano nyine abantu babikoraga pe cyakoza nayo nize ku kigo cyiza pe ariko amakuru nagiye numva handi ariko man nta n'ikigo bitawumvikanaho ngo aba bakoze ibi bintu urumva ariko biba birenze bari muto kurusha handi mushaka kumva nka story y'umuntu umwe nka rimwe mu kwezi ari we waciye ariko ikintu navuze cyo turacyemeranwa umuntu waciye mu buzima bwa high school agateretana akagira gute niyo ashatse umugore cyangwa undi agashaka umugabo shamani biramworohera pe kuko aba yaranyuze mu bintu byinshi abafite amasomo ubwo ngo dushyireho section yo kugira gute muri segonderi kabisa nyine umuntu bake mushatse kugira inama abana bakiri kwiga ngo ntukabisa umuhungu nakaze ya mbere ugiye kwishakira umuntu nakaze ngakubwire ngo nurangiza ngo uhakane niba nawe umukunze byemera ariko mwirinde imico mibi ibintu byo kurengera wapi ariko couple za high school ngenda rasekaga gusa couple twa high school n'ababeshe ngenda mfite couple ariko byari bisekeje urufite umuntu muteretana bakobwa ari kugenda batubwira ukuri kwabo Imana ngiye ikintu gisekeje nabaga nabitse story ndibuze kumubwira nyine nkumva date yacu turi bugiye hari n'igihe yazaga kunsura muri classe ngiye classe yose bari bamuzi nyine ku buryo yinjiraga nkaho yiga akaza akaba wenda nyandikira note cyangwa mubwira ibyo twize nyine ibaza ariko umuntu yaje kureba nuko uri kumubwira ngo twize rero namwe ntimukajye mu mico mibi ntimukajye muri ibyo byose twumva ariko mu mwiganirire mugirana ubushuti ku buryo nimujya no gusoza muzamufitanye bond ikomeye Imana yanabamanira mukanabana oya ngereka mubwire sibyo tugaruke ku kintu cyo kugira gute no kuvuga ngo ibyo bintu wabinyuzemo sibyo birafasha cyane kandi pe abantu babinyuzemo ndabizi neza kuko nk'umukobwa utarigeze uteretana muri high school sibyo no kuri ko Imana afite ibintu byinshi abatazi hari ibintu byinshi abatazi noneho ariko hari n'ababa barabiretse ku bushake ugasanga ni nawe sasu yabatarabikoze ariko abana nabo ngabo babikora ugasanga ni nawe hari n'abakobwa ku ishuri yumvaga gukundana n'umuhungu wiga ari ubusa nyine ari ibintu ciriritse nkundana n'umuhungu ukiga icyo bintu kabisa cyane da cyangwa ugasanga afite agatelefone mu kigo mujya kuri date yigira kuri telefone y'abahungu bo hanze no kuvuga ariko
mungane we hari abakobwa baba biga nko muri secondaire nko mu wa gatanu mu wa kane sibyo ugasanga abahungu bari ku rwego rwe arimo arabakatira sibyo ntago ari kubavugisha kabangiye agahungu ko muri secondaire ari kwivugishiriza papa ufite urugo kandi buryo reka mubwire nanone ikintu gikomeye byatari abantu biga muri secondaire abakobwa cyane biga muri secondaire ugasanga ntago bashaka kwikoza abahungu bo muri secondaire gushaka abahungu bo hanze bro umuhungu wo hanze aragenda akakwinjizamo life yo hanze utari wabasha kumanaginga ugahita wikuza cyane ahubwo nubwo buyuku bwose niho babukura nk'abana bikundaniye bigana akenshi nta n'imico mibi babazi yego no kuvuga ngo bafashanya kwigishanya iby'urwego rwabo cyane da ndetse reka mubwire urimo urateretana n'umukobwa wo hanze sibyo uva iwanyu ujya kwiga wenda ubuzima uzi cyane nubwo muri secondaire sibyo nuta muri vacances muvugane abakujyanye Marriott abakujyanye onomane n'ahandi hantu heza sibyo noneho utangire kubona bwa buzima butari ku rwego rwawe niho handi uzagera no muri class abanza guhereza amafaranga menshi byatari none utangire kumva babandi mwigana na bari mu bya bintu bakubwira ntutangire kubyumva ahubwo handi na weekend igera ukumva ntago uri umuntu wo gusa urakeneye ibihumbi 80 wa mutipe ahita biguhereza umwarimu kwigisha yembwa bisenkanye ntazakubwira ikintu sati we nkurusha umushara nk'ari akazi bamubwira mwarimu watubwiye ukumva tukiga mu ndi mu wa gatandatu ubu umuhungu nkawe reka mvuge nkawe umukobwa muzabana ubu wasanga ari nko muri maternelle ya gatatu abizi neza se ahubwo ko yari yanaza abizi neza gatatu yanavuka man abahungu nyine abanyu baba bakiri hasi ndetse nyine ngubwiye ngo niyo mpamvu nifashe bikuza impamvu abakobwa bikuza impamvu abona wowe akabati uyu nguyu wapi kuko bashaka byentu biri hejuru kandi uwo muntu wabigezeho no muntu wamutanze uwo mwarimu wakubwiye gutyo yagenderaga ku muco urumva iyi generation turimo ntago ibyo ngibyo birimo ngo uyu muhungu ngo ntaravuka arabona ikimama kimubyaye iyo sije rero tuyitindeho ahita avuga ati uzi reka nkubwire tukugezeho ahubwo mwebwe mbagezeho ni ukuvuga ngo usanga dore akantu abagenzi kabisa abagenzi murakabije yego natwe niho turi ariko usanga ntago bakabije nicyo cyerekezo reka n'abantu bakuru nuko n'abatari abagenzi sibyo reka nkohereza urugero sibyo usanga nje kwitanga urugero ariko sibyo no kuvuga n'usanga njewe ndi mu myaka wenda guhera kuri 20 kugeza kugaruki range 25 n'irindwi sibyo hagati aho ngaho ugasanga njewe nimba tuvuge ndi mu buzima nyine wenda bwo guteretana n'iki ibintu nk'ibyo turabizi nta muntu utabizi ibintu iyo myaka niyo guteretana sibyo ugasanga njewe hari umukobwa niteretera sibyo ariko papa w'uwo mukobwa nawe aza gutereta mushiki wanjye urumva ako kantu none ugasanga se uwo mukobwa none arimo arabwira wa mwana arimo gati we ntukajye mu byo gutereta ari seriye kandi ugasanga abwira umwana ugasanga aciye inyuma yaje gutereta mushiki wawe nawe gutereta adine bimbwiraga ejo wundi ambwira ukuntu nyine abagabo baba ari abanyamabi ari usanga bakanira abana babo bakavuga ati wese soka igipangu kandi wezagiye ahagiye kwangiza abana ndamuzi ngenda muzi ubwire oya n'umwana nzi nyine yajyaga tubwira stories iwabo uri kumva umwana nyine yari akazi papa we akazi ariko papa wabakanira manimba bwa kuri rwa rwego yajyaga sohoka igipanga gakingira inyuma gatwara urufunguzo uri kumva nta rundi rufunguzo rusigaye ibintu byose birahari nta muntu uri busohoka agiye ashaka ko yagiye no mu kazi agasiga kinze igipangu ku buryo nta uri buze kwinjira nta uri buze gusohoka mani yogaga n'umwana ari mu cyumba arimo aroga yitegura papa agasoka agakinga igipangu umwana kurira agaca hejuru rero ntago muzi ikintu cyabaye bahuriye muri hoteli yewe papa yafashe umukobwa ku rutugu umukobwa asohokanye na rotipe wiwe tekereza noneho tekereza umwana yakase inyuma atabwiye umuhungu ngo bigenze biteyurira mutarageye ngaho tekereza noneho umupapa sibyo umwana w'umuhungu ari kumwe
na mushiki w'uwo muhungu n'uwo muhungu ari kumwe n'umwana w'uwo mugabo bari mu cyumba kimwe n'abandi bari mu kindi nawe ibaze noneho ibyo ni byo indi biza no muri iyi minsi abantu bakavuga ngo nta rukundo rukibaho usanga nk'umukobwa ukiri muto avuga ati sha ngenda ndashaka igipapa cyakoze gifite ibibanza bingahe gifite inzu gifite ama business wenda tumara no gukundana leta na business imwe muri izo ikintu cyose nshatse nkorere perima imodoka mbese ari mpereza ugasanga amukunze kubera ibyo ngibyo azamukunda no ibyo bintu no byishe n'abantu mu mitwe sibyo ugasanga umutipe yasoje secondaire sibyo hari ibyo yize kandi yabyize avuga yuko ari byo bintu azakora sibyo ari izo guze nyine ari byo bintu yumva akunze yasuza secondaire agakubitana n'igifiyemeri hano hanze sibyo ugasanga kimwishe mutwe ntashaka kugira gukora gusa ategereje ngo bamuhereze ikintu gitangaje ni izi social media ugasanga umuhungu wenda ni namwiza pe ariko ikintu bita TikTok ajya gukora ama challenge niho abenshi bahurira ku social media ugasanga ukoza aga challenge keza ikimama kirakwata ahise kwandikira inbox atangiye kubwira ati nimugoroba tujye kuri dinner sangaha mu gihe ukiri kubitekereza imodoka yaje kugutora paritse ku gipangu moto bibaba ni moto beshi uwo muntu azabigukorera inshuro ebyiri nakubwira ngo mwikundanire wange muvugisha ukuri ufite imodoka igukura iwanyu amafaranga aza kurimo mutayasabye wicura ukabona message iyo niyo mpamvu naje rero bahungu mukure amaboko mu mufuka mukore nuko abo mama bari kubashuka bakoreye amafaranga yabo ariko bajya byo gusaza byo tureka tubigarukeho mu muco wa Kinyarwanda hari umugani uvuga ngo akungu gashaje niko karyoshya imboga sibyo naguze uwo mugani ariko ntago twagendera kuri uwo mugani mbishigikira man uwo mugani wapi akoda ibaza ari ku muntu arakubyajyana na mukuru wawe undi afite abana bakuruta uri kumva ariko akora byemera ko kuri ubu ngubu kuri iki gihe masha ikintu kigezweho amafaranga ari kuri hit izina ry'Imana nta kintu kirisha amafaranga hit akibaze usika abantu batakigira ubwoba uziko ubundi umwana w'umukobwa wenda muri imyaka yacu warebaga umupapa ufite abana nk'aba mungana cyangwa banakuruta man ugatinya ukagira respect ukavuga ati uyu muntu ni nka papa ariko ubu ngubu baraza akavuga ati hi no kumureba mu maso ukagira isoni no kureba mu maso ariko arabaki kubita ijisho ahubwo yaza nahura ukaburagiye ariko mubona hari kwicarishwa neza iyo yagusuhuza niyo bambaye ikanzu ndende niyo bambaye agakanzu karekare ugahita ugakuba nimba ari umupira wageraga nka hano ugahita ukazamura sibyo noneho yakwaka inamba ngo ejo muzahure ukaba wabonye ibyo akunda ukaba wahise none nambaye t-shirt reka nzazane twatundi du crop top shaba ko mwatubabare koko ko mubize tugira umutima woroshye uko bagenzi bacu nuko kw'Imana turashoboye dufite imitwe itekereza ibintu byinshi twakora uwo mama muri kukubwira yubatse inzu ze muri Kigali afite amafaranga afite business akora why not utakura kandi biri ku mazina yiwe kandi ubu disi baraza kutubwira ngo mwigize ngo nyabyenge ngo zageze gute uzabyemera birango umuhana avayo ntumuhana ajyayo sibyo ndabeshya ariko nanone sinabaca intege niba ufite business kwinjiriza ahubwo none ikindi twababwira basi niba unabikora minimize ukore mu bwenge oya niba ufite rata business kwinjiriza ubwenge man kwivuza birita kwivuza birita kwirinda umuntu yatangiye ikintu kimukuremo uskora igihe abana bikoze kwera rata wowe bikore mu bwenge rata uva nkubwire niyo wabikora sibyo je ntago ngubujije kubikora nimba wumva ariho hari ubuzima bwawe bwiza ikintu cya mbere kuri isi tugendera n'ubuzima bwiza no kudahemuka nimba ubikoze udahemutse ukagetinga amafaranga sibyo ariko basi ikingira ubwo bwenge mvuga no kwikingira basi sibyo ndashire ngereka nkubwira hari ukunguko mvuze ngo mubikore mu bwenge tuvuge mfite icyo gipapa sibyo cyantayemo iyo business navuze no urugero sorry uwo mupapa ndamufite yantayemo iyo business sibyo wenda nyitaho no mu bundi buryo bwo muri ubuzima bisanzwe na mudufaranga n'ikibino byo muri iyi minsi nyine ubwo bwenge nkubwiye nawe iyo business reka kuyicaramo nk'aho ari yawe yibyaza umusaruro ukore saving yawe abumvisha ubwenge baturusha
hahandi nawe witeza imbere nyine ntabwo byari ibyawe ariko wabikuyemo ibyawe ariko reka wabwire ibyo ngibyo ndabyemera ariko wemera yuko mbere yuko ayiguha haba hari ikiguzi se hari ikibazo niba warabyemeye icyo kiguzi cyari cyo cyose ngewe umva icyo mvuga Sharon afite gahunda Sharon afite gahunda pe umva impamvu mbisapotinga bivuze yarabitangiye nanjye ndi kuvuga ntabwo umuntu yaba yarabigiyemo ngo ubimukuremo urumva ibyo byose nawe mujya kubitangira ibyo hari ibyabanje kuba nitaye ku byabanje kuba wowe wabyisanzemo bigerageza ubikorane ubwenge uvuge ngo kambikore nk'ushaka kwiteza imbere nanjye iyo nzu namusanganye nta kibazo tuyijyamo nkamusura mfite business yamaye nta kibazo iyo business reka uvuga ngo ushatse kuvuga ko zayikuremo iyanjye babafate nka business bande hoya wowe uko yagufasha uko ariko kose uko wikora mani uziko hari n'abantu bemera kujya mu bintu kubera ubuzima nanone kabisa ariko nanone hari igihe ubuzima wari ubizi ko ubuzima bwiza wari uzi ko ubuzima bwiza hari igihe bukuviramo nyine bad effect kandi ari ubuzima bwiza ubayemo ubuzima bwo ugasanga ahubwo nibwo bukubyariye ikintu gusurvivinga sibyo mukora ibintu byanyu sibyo ndi kubwira nk'aba bantu babyisanzemo ugasanga nyine like wakoze ikosa tweka tubyita amakosa byahora kugwiririye nka gutyo ubyisangamo gutyo ariko niba basi ubona ko bisa nk'ibiguhiriye reka kudamarara ntago ari ibyawe ahubwo vuga ngo ndakora iki kugira ngo uyu mukobwa mubona ngaha sibyo afite ubwenge mwinshi agiye kuzabereka urugero vuba cyane sibyo oya utazi inama ugomba kwerekana n'urugero rwiza sibyo kabisa nzagaruka mbahapfa abazaniye igipapa igipapa se oya urambwiye ngo nzagaruka mbiyereka nzabiyereka mu buryo bwa azabyaza umusaruro business azabona business mfite nta kibazo ishobora kuba atari uwo mupapa ariko ngiye nzabereka uburyo business waba ufite ivamo umusaruro mbese ubwo ni ukuvuga ngo ikiganiro cy'ubutaha kizaba kiri kuri business ntabwo iraninga ijoro rimwe ariko ndabibasezeranyije nzagaruka sibyo ariko shana ukuri kw'Imana reka tuvugishe ukuri abo batipe twagarutseho haruguru abo bakobwa twagarutseho haruguru njye sinabaca intege sibyo uko nanjye ese da ngiye kankubaza uravuga iki ngiye none mana nsigaye nkoresha TikTok cyane nyine kwa kundi uzamuka wirebera nk'ubonye hari ibintu njya ndeba bikanera ubwo mwana bajye kuri social media pe tugaruke ku muco w'u Rwanda mani umuntu akaba ari proud yo kuvuga ngo ndi umunyarwanda none byonyine n'ukuntu yambaye cyangwa ukuntu agaragara ku mubiri we bikojeje isoni ugasanga umuntu umukobwa wenda ashobora kwambara nk'isengera amabere yose ari hanze sibyo ugasanga nyine ariyerekana mu buryo butari bwo uwo muntu uramuvuga icyo akajya kuri kamera nyine akiyerekana tukumva ko ari byo bimushimishije uziseka njye mbanze mbikubwireho gato ntabwo ndibivugaho cyane gusongu nibyo uriya nawe nibyo biba bimwinjiriza uko kuntu twavuze ngo uzarebe njyewe nagiye ndeba na views bagira uziko atari na nyinshi ariko ahubwo ngiye ikintu nabonye ni bya bindi kutaburiwe umva nkubwire ngiye reka ngiye umwanzuro ngiye natanga sibyo reka ubwize ukuri niba uzi ko uri umuhungu cyangwa uri umukobwa ikintu uri gukora ku giti cyawe making sure kuri kugikora neza niba ari kibi cyangwa ari cyiza gikore neza ntibikugireyo ingaruka mbi uburyo bwose washakamo amafaranga yashake ahubwo mubwire ngo bijyemo uzi ko hari risk yabyo birakubera bibi binakubereye byiza ahubwo watangira uvuga ati niba imbera bibi nzabikemera gutya niba imbera byiza bizagenda ariko umukobwa yafashe umwanzuro ngiye kangarukire abantu turimo tuvugaho menya ngo bakoze ibiki ngo bagiye mu biki sibyo abo tuvuga ngo nago mukora ngo kandi murashoboye aba boss namwe mutanga akazi manje batanga akazi ngubu twifitemo impano nka brother wanjye hanazi gukina urumva yimvamo impano yo gukina filme nkawe muntu koko ahubwo wanamugani we umva mbabwire reka bamubwize ukuri umuntu wari wese urimo uratureba muri aka kanya ufite filme sibyo cyangwa ufite na connection hari ukinamo cyangwa hari yuzi watuboneramo umwanya jewe casting nditeguye rori yariyo yose sibyo hanyuma murebe ngo ibyo bintu tubabwira turabivamo I'm very serious niba ufite filme kinisha cyangwa se ushaka kugira gute serious and talented
ndi serious role iyo ari yo ongeraho na talented kugira ngo bakugirire icyo cyizere yego no kuvuga ngo reka ubwire no kuvuga ngo ibyo ndi kuvuga uzabibona twagize gute muri casting iyo ari yo yose role iyo ari yo yose I'm very proud of myself kabisa rwose aba boss aho hasi hariho nimero sibyo ushobora kuyihamagara cyangwa se ukayandikaho cyangwa se ukanahamagara ngewe ko ndi tayari 07 83 98 002 cyangwa reka nyisubiremo sibyo ra akumwasha murumva nazi kwamamaza kabisa 07 83 98 002 cyangwa se 07 82 37 87 5 mwamamagaye nkabakinira filime koko konzi kwa active mwatanze akazi tukareka kujya mu bindi kabisa kandi turi seriye ni ukuri kw'Imana bo abantu rero bakoze ikiganiro cyacu sibyo abantu bakunze ukuntu twabaganirije mu byandike muri comment mu gitondo duhita dukora ikindi kiganiro vuba tubibutsa ko Fred Images ariho hantu wakura amafoto ya mbere ariho wakura urwibutso rwawe ni amafoto y'iki y'uruhehemure muze tubafotore muri Fred Images sibyo mu dufollowing kuri Instagram ni Fred Images na TikTok kuri TikTok naho nuko uri kumva ewana ahantu hariho hose wanaduhamagara kuri izo nomero twababwiye haruguru ariko by'umwihariko abantu bafite filime no kuri kw'Imana bashaka gukoresha casting ndahari sibyo abanyempano bashyashya na bintu byo kuva bane tugaruke ku kintu sibyo nanjye gusoza ikiganiro ko nakivuzeho pe hari ahantu uvuga ati sibyo pe ndanabumva nk'umuntu ufite filime ukamubwira ngo from nowhere ukavuga ngo ngiye ngo nzi gukina filime n'ibiki mutware yego ntimwatega amatwi abantu bose sibyo ariko amahirwe byibuze niba uwo mutima wabo kurimo tanga amahirwe abantu ba wisdom nawe ugerageza nkabara ushake bara nkaziranimeza bakinisha nyine oya mwambonye ndabizi neza ko mwambonye abantu ba wisdom n'abakunzi bacu baraza kubikora abakunzi ba wisdom TV Rwanda muduha akazi ko kugira filime niyo byaba atari akazi twana sibyo mu gikari sibyo kandi muzabibona ko abana ndo mwacteur mwiza pe ibaze ko nanabyemera sibyo kabisa afite icyizere namwe mukimugirire mu muhakazi kabisa ibindi sha no mukobwa muhaye inka ishushanyije iyo utakongeraho nari ngiye kubwira ikintu ntago zigitaha zirataha okay abantu mwadukurikiye mwakoze bya atari abantu baturebye batarakana subscribe muyikaneho kuko ibyo byo kuyikanaho ni itegeko pe ntabwo mubeshye ni itegeko umukunzi wa wisdom tarahaka gute waba waturebye ikiganiro kimaze hafi iminota 30 cyangwa 40 ukaba utakanze kuri subscribe niba wari wanabyibagiye ngenda bikwibukije sibyo kanda subscribe kugira ngo ujye ukomeza kubona ibiganiro byacu ugasanga YouTube channel ifite miliyoni views ariko ugasanga ifite subscribers ibihumbi 2 cyangwa ibihumbi 5 kubera iki sha muri abagome niba wanadukunze duhe like duhe comment ibyo byose nibifasha channel kwerekana kikora yego ariko mva by'umwihariko abantu bambonye bwa mbere nitwa Dash yego sibyo niko wamamagara Dash Presents sibyo mu makazi ko kugera filime mugiye kuzamubona kenshi kuri Wisdom TV Rwanda no ku yandi macana atandukanye sibyo mwakoze byatari kudukurikira turakunda byatanje ewana ikiganiro cyacu n'uburyo Ciao.